Nitwa Sam Mwenda nkaba nkora muri BDF mu ishami rya fund aho nshinzwe gukora ubusesenguzi bw'imishinga isaba inkunga. Imishinga nkoramo ni PASP na RDDP. Muri make PASP ni umushinga ugamije gufata neza umusaruro wongera agaciro. Umusaruro turebaho cyane cyane muri PASP ni ibishyimbo, ni ibigori, ni imyumbati, ni ibirayi, amata ndetse imboga n'imbuto. Ibyo byose bikora mu turere 12 uretse imboga n'imbuto zikora mu turere twose uko ari 30. Imboga n'imbuto zo zemerewe gukorera imishinga ijyanye no kuzifata neza, kuzigeza ku isoko, kuzongera agaciro ikora mu turere twose, ariko biriya bindi nari mvuze haruguru bikora mu turere 12 aritwo Nyagatare, Kayonza, Gatsibo, Kirehe na Ngoma mu Burasirazuba, hakiyongeraho Nyanza, Kamonyi, Muhanga na Ruhango mu Majyepfo, hakiyongeraho Musanze gusa mu Majyaruguru, Rubavu mu Burengerazuba, kumwe na Nyabihu. Hanyuma biriya bihingwa navuze haruguru, inkunga dutanga kuri byo ntabwo ari ukubihinga cyangwa se amafumbire, ahubwo ni ukubyongera agaciro nyuma bimaze gusarurwa, guhera nyuma yo gusarurwa kugera ku isoko. Ikintu cyose cyakorwamo, yaba kubaka ubuhunikiro, yaba kubaka ubwanikiro, yaba kubaka ibintu byose bijyanye no gufata neza umusaruro kugira ngo ugere ku isoko, na transport cyangwa se kugura amamodoka bigeza ku isoko, ibyo byose tubitera inkunga.